rwanye mu byihore nimubimbaze muzabanze mushake undi murambaza icyumwe muzabanze mushake Dore mwana wanjye ntuzashaka ukiri muto cyane uzawuretse oya reka mwabantu meze mu byihorere ukasaza baretse namukubita namukubita nafata inkoni nkamucira aramutse ajya ashatse akiri muto cyane cyane ese ukorera tukiri muto oya ngiye reka umugambi w'Imana ntawamenye wese umugambi w'Imana ubaye oya mana yanjye mana wowe ukunzi nagenda nkiri muto kujya oya mwabana ariko gushaka ukiri muto ni byiza ariko nanone uri kumva harimo izihe mbogamizi gushaka ukiri muto none mama ndamwama wanyohereza Dorcas ndabatanga muri babiri basa nagize amahirwe anyohereza agasaza kanjye na amashuri ahita afungura nabazaga kunsura bagenda ngasigara ndikurira ngavuga ati ma nsigaye njye baza ko nuba ntago ndize genda urukumva oya ntago ndize barabavuye hema iyo nsetse ndarira ntago ariko mba mbabaye ntago mba mbabaye nimbe nawe yasetse ararira yaguseka ubyitondeye we yasetse arahanaca ntago mbi nahumura ari icyambuye uretse guseka utasara arashaka dufite igitaramo ngibaza umuntu utarangiza agiwe uburetse gato ngo uburetse gato ngo iki uze kuri iyo video birimo mu kiganiro kabisa ko umuntu ukora ntarangiza yagenda shaka urafata umwana ukamuzirika ukamuboha ugashaka gucindura reka mfite n'undi muntu ushaka kugira igitekerezo hano nawe ufite ibyo ashaka kuvuga reka mwumve yego ni akamwana ku mwana atahe arimo bose byo kumuhoza ku nkeke zo kwiyahura niko yaka yes giraffe ubwo uravuga ngo ndabizi wigeze gusenga aho utaragira birakwiye ko umwana w'umukozi w'Imana mu bihugu bitandukanye ari umunyamafaranga ariko se twibaza n'iki noneho gitumye ashobora kuba yadivorsa muri aka kanya agatangaza ngo niyongera gushaka umugabo wa kabiri ntazahubuka nk'uko yahubutse kwa iminsi 136 niyo bamaranye yonyine ni ikibazo gikomeye cyane n'amasaha 12 n'iminota 40 ubutumwa hanyuma umpereza uwo mugabo niba hari nayo mvugane nawe Bepo Godfather Gwino urabona icyo navuga cyo nuko Satani ni umwanzi w'ibyiza ntawakifuza isenyuka ry'urugo rwa Vestina na Idrissa ariko kandi umuntu ashobora kuvuga ngo n'ababyeyi be bashobora kuba barabigizemo uruhare ntabwo tubirashinze ariko kandi iyo ugiye kureba uko iyo urebye umwana usoza ishuri rya segonderi ahita yinjira mu rushako hari imbere atari bwahabwe zaba nyirasenga inama za kibyeyi yarangiza agahita yirukira mu rushako ngo n'ubutunzi ngo babonye umugabo w'umukire ngo azabafasha ngo agiye kubafasha kuri byinshi cyabafasha ibi ibyo nabyo ubwabyo biri mu byatumye Vestina ahubuka mu rushako rwiwe biramutse ariko kandi ntabwo twavuga ngo biramutse twavuga ngo ntabwo ari ukuri Vestina yabitangarije yagaragaje ko yahubutse mu rushako ko nashaka umugabo wa kabiri atazongera guhubuka nk'uko yahuze bivuze ngo rero we yidekaraye rwasenyutse ahubwo yahisa abisiba rero abahungu bamaze yahise twamaze kwitereka twamaze kubibona twabikuyeho reka ngo yene Paul Urugendo TV muvugana urakoze cyane kujya mu rubanza urakunde Paul salama nyuma y'uko urebye urugo rwa Murindahabi na Idrissa rusenyutse wumva ugize ubwoba Murindahabi ahubwo Vestina na Idrissa ngiyewe narizi ko Murinda Irene na Idrissa baratandukanye
Irene Karatare babana Irene ni wabanye na Idris nze kwana rugume byemewe n'amategeko. So icyo mbazwa ibi bintu byavuzwe ariko Dekata kabisakuza abantu ntibabyumve byafite ahantu bihuriye n'ukuri. Ibyo bintu se byuko uyu mugabo bamutse gatose yagakoze arangije kugakora amakuru mfite amaze kugashyiraho. Safi Madiba aravuga ati reka na Yuda ntiyakwandika icyongereza ngicyo siba niwe Safi niwe wimusibishije. Safi Madiba niwe ubwiye avuga ati mwakoze nabi ChatGPT ntabwo ari ukisobanura kuko reba hano. None se uburetse gato uzi ko umuntu agaragaye kuri uburetse gato uzi ko avuze ko n'undi mugabo agiye gushaka azabanza kumenya iwabo inyina na se. Nangu murebe Sankara ntusobanura abafiri b'icyongereza niba utatwiba. The next man I choose to be with, I will first get to know him well, know his family, and know everything about him. No one will ever use me again. Wait, they get yo. Guys, mutapping the screen. Amunemo. Abantu mvuga ko bahakenze Vestina munemo. Abantu mushaka kuzamuka mukare kuri kambashirireho goro mushoboye ingana no nyamara Godfa ibi bintu uriya mukobwa ntitureke kumujajinga. Ashobora kuba hari ibindi bintu yabonye kuriya mugabo ibiki bidahuriranye n'amahame yiwe. Urakoze asante Egorata Kenzo yes uburetse gato n'amahame yiwe nyamara aba West Africa bafise ibindi bintu byabo ngo mugiye gufata Idris bamwita umurozi unyumvira abantu birashoboka umuntu ni mugarozi mumugize umurozi ivyo by'uburozi ntabyo amije turi kudawutinga none muvuze ko wowe wibanze ku kintu cyo kuvuga ngo Irene ngo yasikamenza umugabo ariko kimwe no gusanga uriya mwana arageze mu rugo agasanga mugani wa Kenzo uriya mugabo afite n'ibintu asenga cyangwa afite imigenzereze ye bidawe na Vestina umwana akavuga ati birashoboka ariko mwaye abanyarwandakazi nta muntu ndi oya kemva njye kurundi randagaruka kuri Kenzo tujye tuba nk'abacamanza y'umucamanza yumva uregwa akumande zose mukore kuri iyo goro zamu umuntu igitekerezo umujaji yumva both sides either offender no abaye boss akumva impande zose. Reka mpamagare b'abanyamazina kuko urabona ina niyo munsi ya next man I choose hari hakubiyemo ibintu byinshi bro. Nzabanza kumumenya hakubiyemo menye umuryango we menya akomoka menye Kenzo ufite ubwenge n'ubwo ari bucyo bukoresha neza ziba aha ngaha munsi hakubiyemo ibintu byinshi bro. Mube muretse hano ibintu birakaze umuntu ushaka kuzamuka kuri Panamanza kuri gora mugakorwe mu nda nk'ubwo Arise hituzamuka turaha dufite uburoro uburwana n'iki koko yo Opionika yo waramutse nyuma yo kureba ibintu byo kwa Vestina wumvisha ugize ubwoba mu nda ntabwo kubeshya igifu turimo kubona igifu inkuru umutwe w'amakuru umva ukuntu uza kuwandika bitewe n'amakuru mfite andika ngo urukumva Irene Murindahabi akoze divorce nande cyangwa amaze gutandukana na Idris operation tubigabane operation tumukwe irarangiye ibaze nyuma y'iminsi 136 gusa warayibaze niyo bamaranye yuzuye ejo 136 yuzuye ejo buretse gato nibwo utagiye kumenya wagiye kubara iminsi y'urugo rw'undi muntu nika wari umunyamatiku wabaze iminsi Vestina amaze mu rugo n'umugabo we 136 wamenya amajoro bakoze iby'abakora ibi bimara byabaze kuva ku munsi w'ubukwe wamenyera buretse gato reka dusesengure wamenyera niba yaratwite iyo nika niko kuko uribuka ba Pastor Claude bavugaga ngo iki uvuga ko ngo Vestina yatwite bamwe bati yabyaye ariko byari bihuga kuko iyo umurebe ubona nta gutwita pe ibi ngibi rero nk'umusesenguzi urabona ibintu bishingiye kuki uribuka hari ikiganiro Vestina yakoranye na Emily ego abuza Dorcas gushaka ngakiri umwana ego iyo ugibuka muri icyo kiganiro Vestina rano yavuze ngo ngibaza umuntu utarangiza agiwe
uburetse gato ngo uburetse gato ngo iki uze kureba icyo video birimo mu kiganiro kabisa umuntu ukora ntarangize umugabo yarakarongoye kabura umwuka karahunza igitsina niba nkumvishe neza wambabariye mbere yo kuza kuri pano ukakankatira ukakampa gisubireho umbabarire ukankatira ukampe hanyuma none unyure kuri pano thank you banyarwandakazi uyu mwana umuntu utakugira igitekerezo atangana kandi kuri gora zamutse yo showbiz nyarwanda ibamo nyabingi buri mwaka ugiye gutoboka uretse gato umwaka ushize baburandinze Heineken umwaka ushize baburandinze Heineken oya se neretse ko yabitwariye uburetse gato bamwita hano hari imbeho kanema agapira shiramo agapira kuko ikiganiro gitangiye kazane babarangi Pastor Claude mureke tumwumve ngwiki aba none bagiye kumbwira ko inshuro yamurangirijemo mureke mwumve abangaba bro ni gute abantu bamenye iminsi bamaranye Jesus babaze guhera ku munsi w'ubukwe ngo ni iminsi ngahe 136 ni gute bro ibaza ariko aka kanya bayimenye bate amezi babaze guhera ku munsi w'ubukwe okay tugiye guhama undi muntu nahamagara kuri iyi nkuru ninde kamarade umwana amaze igihe atambara impeta ubwo ni gute wagiye we umusesenguzi w'intoki z'abandi uraje nawe arisi we ntamaze igihe atambara impeta none inkuru yose ikubiye muri nani iyi ya nyuma urakoze cyane the next man ayo makuru ngo difaza batuje ko nanjye ndi imbere y'imashini banza ngifungurira na YouTube ndagira kandi kwiyemwe kigo ryano ntabwo biri gukunda memuretse hamagara umushu uburetse gato muretse gato umushu ni igihadi uburetse gato nawe umuhamagara umushu karakubaye gasuko byuka gakubitwa n'inkuba gasuko ya munsi yo ese calling cyangwa linking calling ntago ibiri WhatsApp ntago biriho ya ntago ibiri nta bari ku murongo kanze ndebe undi muntu Jihad si ntabwo ari kugera yadashaka ari mu kiganiro y'amasaha ni 5:00 Jihad kamaze muhereze karakabora ariko so ntirwakabonye bara update umusaza uru rugo rwaba rwihuse sanga mugumeho gato ndetse ikiganiro si wakirebye cyaba ari abana iki kigabo ubu gusa amasaha ntabwo ari gukora Godifa nyuze kuri Instagram ariko bro niyo content buri mu influence wongeye bari oya nciye kuri Instagram amasegonda nuko nasharinga screen ngo birebe yewe uretse gato linking okay the cat iri gucaho
Isono ko ntagakwitaba. inde Deka aya masani sangahe iwabo ngo bari hafi sangapa. mutapinge mukore kuri iyo goro muzamuke mutange ibitekerezo. Ariko isono ko ngo ntabwo iri available. Oh, linking okay. Yeah. Okay. Munshakire ntuza. Mumpe nimero ya Idris. Ego mwana yanje. Ntavuga igifaransa. Mumpe nimero ye. Godfather. Oui. Godfather. Oui. Nufite phone ebyiri. Binyuze kuri Instagram gato. Uretse gatako se unyohereza kuri Instagram nanga birahagije bite byawe. Aho ntabwo ushobotse. Bro, Yesu, nicyo kiganiro niyo nkuru. Ngo ya mana araruhutse. Ntabwo araruhutse. Oya. Nyampana araruhutse. Ariko nibyo. Abantu muri gushyira muri request agiye kwisangara mu mitwe. Nirwa siba. None uzajya posting yatandika ati Dirisa divorce. Uretse gato ngo yaramubyigaga. Ngo no muri Kiss FM nicyo kiganiro. Uyu uretse gato ngo yagiraga ati niba mbyumvishe neza ibyo uramuga batubwiye. Ngo ntabwo arangiza. Ngo uriya mugabo ntarangiza. Niko tubyumvishe. Tanka wowe warabyumvishe mu kiganiro. Kuba cyumvishe. Oya uriya mutipe nika tubwiye uriya mutipe wahamagaye gato. Atubwiye ngo ntabyo numvishe. Uriya mugabo ntarangiza. Kabaga kate bakame. Reka bagakate bakamutema. Kabaga kate tukumve. Rega ngo nta iyo ariko uyu mutipe biragaragara ko atarangiza. None atarangiza ni ico si kibazo. Kuki? Umukobwa niwe yarafise ikibazo. Mva Kenzo. Umukobwa niwe yarafise ikibazo. Mwemuretse kwinjira mu buriri bwabo. Ngo pe garukiraho. Asa umva inkuru z'ibindi binyamakuru. Game over. Umva ikinyamakuru bita Umuyenzi. Vestine agiye gutandukana n'umugabo we. Bamaze iminsi basezeranye kubana akaramata. Bahise bashyiraho kashi. Ndanyumvira. Divorce bayisinyemo. Aba batipe nta miyaga. Mani imihanda izatwibuka. Umva umuntu kumenya. Godfather nakubwiye ngo buri uko umwaka ugiye kurangira Kigali wagira ngo ari Nyabingiza gurukya showbiz. Umwaka ushize ngaho Heineken ngaha amashanga ngabiki. Reka manze nkora ifoto neza kugira ngo nyishireho bikunde. Ariko umugabo yarebaga nabi n'ubundi. Kwareba ko zose amushata atamureba. No uyu mugabo baramusikaminze ariko okay. Haje umuntu nkorera akantu ngo Vestine atanduka nani. Shaka mabwizo kuri Godfather TikTok bazayimurekere. Ngo marriage in Rwanda is a business. It's a hangasi sawa sibikoze neza. Yeah. Oya. Aha ni sawa. Mugatwara uko. Noneho ndahamagara ndemwoka byara muri bunyitabe mpamagara ribu. Bari baberanye. Ntabwo bari baberanye. Baraberanye pe uyu mukobwa. Baraberanye. Ribu iradusobanurira. Ribu irabizi ivy'urukundo. Oya Ribu igomba kudufasha. Ibafasha mu bihe. Ewe hano hari abantu bivanga mu ngo z'abandi nibo kamakamba. Hano abantu 900 batareba kuri Gloria Godfather badataba bari kuri pano. Ibi ntantu bihuriye abashaka namwe mukabyubutindi mu mitima. Mwemuretse gato. Bashaka kumva itiko. Ariko bazari kuboya Godfather ibi bintu ushaka kufunga pano. Ubuse abantu 900 ntago bamutamo natwe turiho ntibadutamo. None se mwaje we azabaye amatiku we enjoying abantu mu mitima. None waje gucuruza inkuru y'uyu mukobwa ngo bagwa amakoyini. Inde urarimba urwubonye. Wanyatse ndimo navuganira wowe ngo nagurisha inkuru y'uyu mukobwa. Sindi muri studio sema editinga. Ndi kuko sanka. Uza abantu bari kuva inkuru. Ni ba Rudoviko abandi bari gucuruza imboga kuri Bazirete abandi bari guheho duhinja twabanyirabuja. Za Nyamunsi zirahanga ni ibitumbiko. Aha zamuka. Singuye still yego rat. Muceceke mwumvi.
amakuru mfite ngo nyuma yo kugeza i Kigali ukumva ko ari wo mwami w'abagore amakuru biravugwa ko ari wowe wihishe inyuma y'iyi nkuru nkoherereje sorry iyi nkuru ya Vestina wamenye ko Murindahabi yatandukanye na Idrisse Murindahabi yatandukanye na Idrissa usurumva ibyo bintu Idrissa se yagiraga yakoranaga na Murindahabi reba iyo nkuru nkoherereje ntabwo abimenye ntabwo nabimenye Vestine amaze gukora reba iyo boro nkoherereje ndabibonye wabibonye nyuma y'ikiganiro cyabereye muri Canada Vestine akabwira muri umuntu we ngo ni wibeshye ugashaka uri umwana muto nzagushishura arangije yongeraho ijambo ngo uruzi umuntu utarangiza ngo uruzi cyangwa ngo urabone umuntu utarangiza mu yandi makuru cyangwa mu bindi bisobanuro uyu mugabo ngo ntabwo yasozaga urugendo rw'urukundo rwajyaga ikana uvuga ngo Idrissa ni kabwera Idrissa ni Baritazari Jay ibivugwa ndirayivu nkurikiwe n'abantu 1000 barenga urumva ibivugwa ko ibi bintu cyangwa uru rukundo rw'aba bombi yari business umuntu bita Murindahabi yapanze kugira ngo bibe uyu mugabo w'umunyamahanga ibi bintu byaba bifite aho bihuriye n'ukuri nyuma y'uko hashize iminsi 160 n'ingahe abanyarwanda muri ko nkurikira batubwiye ko iminsi bangahe bamaranye imyaka 162 iminsi 130 abanyarwanda barayibaze so nyuma y'ibi amezi ane nyuma ngo 136 niyo bamaranye 3 months 4 months mutasi nawe adacaho siko yanze kubana na rugume byemewe n'amategeko so icyo mbazwa ibi bintu byavuzwe ariko Dekata kabisakuza abantu ntibabyumve byafite ahantu bihuriye n'ukuri ibyo bintu se byuko uyu mugabo bamuskaminze bishakiraga ubutunzi bagiye gupasura ukuri guhari ego ibisimba ivuga kubera ko ndi inshuti na Irene ego ariko ngiye ukubwira ukuri guhari Irene nta ruhare yagize mu ikundana ry'abo bantu babiri iyo uko ni ukuri ntabwo kaboko babigiye yarugizemo ushingiye kuki ushingiye kuki ko nta ruhare yabigizemo no kuvuga ngo Irene nawe yagiye kubona Idrissa aturumbutse ntabwo we yari amuzi yikundaniye na Vestina bisanzwe ibisimba ivuga kuko ni inshuti na Irene urukanda rwo gucinya inkoro noze ubwo urumva uri kuvuga kandi aribyo uri gukora oya ntabwo ndi munere kandi nkubwira ko sindi kuvuga kuko ni inshuti ye uri kumva ariko ndi kubikubwira nyine ko kuri guhari ukuri kwa nyako ego yaje nyine nkuko nawe ushobora kuba watirita Dorcas usigaye ego bari kubakunda saa Irene hugaza kuza kubigaragaramo as a manager wabo bana yari manager w'urukundo rw'uriya mukobwa oya ntago ari manager w'urukundo ngo difada agenda gake Irene yaje nka manager w'umuhanzi umukurikiranira ibye hafi ndetse no kumurinda aba bana bazajya baprodinga ubusa ibyo simba ivuga ko ni inshuti na Irene ndabivuga nk'ukuri guha kubera iki ibyo byose akabivuyemo akahita atanga umwana nka se oya ntabwo yamutanze nka se yamutanze as a manager kandi uzi neza imikino ibera muri ibi bintu bya showbiz arebye nabi umwana we bashobora kuba bagira gute bamukoramo content kandi we nta kintu kimwungu network z'i Kigali Jay ntabwo ngiye kuvuga nk'umuntu utiyumva muri Irene oya murabivuga nk'umuntu ushaka kunteranya nawe oya urumva Irene hari ukuntu njya nshaka kugira ngo byishakemo mwiyumvemo ariko nkabibura ariko singiye kuvuga nk'umuntu nyine kasinzi kandi urabizi bona ni dayimoni yanyinjiye ariko izamvamo Irene ntacyo atwaye Irene ntacyo atwaye pe mbabarira uzamukure ndabigusabiye ndinginze ndatakambye
Irene umuvandimwe je none iyi nkuru kimara kuyumva ucesha urumeza byari bikwiye ku mwana w'umunyarwandakazi ku minsi 2 guhita atandukana n'uwo bashaka. Inkuru yo kuyumva nta gitangaza kirimo. Yego nshimishije kuba umwana w'umunyarwandakazi yakagaruka mu rugo kuba urumva wakwihanganira ko uwo mwana bazajya barara bamukindura bamutimbura bakanamupfubya. Ndishimye cyane pe. urabeshya je mu rugo. urakoze cyane ndabizi ikiganiro n'igisoko uraza kubirambura ngaho ndagushimiye ntago nari nzi kuri muri operation tumukwe. Ntago ari operation yewe ndimo ariko ntago umwana w'umunyarwandakazi yaba ari aho ngaho bamubabaza. Yego urumva ariko yari kuzayi nishimire ko guma za Burkina Faso bamutimbuza za rakirete oya ariko yari kuzagera akayimenyera. Oya genda sha urafata umwana ukamuzirika ukamuboha ugashaka gukindura. Reka mfite n'undi muntu ushaka kwigitekerezo hano. Okay nawe ufite ibyo ashaka kuvuga. Reka mwumve. Yego ni akamwana ku mwana tahe rimo bose byo kumuza ku nteke zo kwiyaho niko yaka. Yes giraffe ubwo uravuga ngo ndabizi wigeze gusengaho utaragira birakwiye ku mwana w'umukozi w'Imana uririmba tukagira aya masaha agiye kuba ahitse asenyurwa ananiwe kubaka. none ko kugira ngo bamwice urumva ibyo bibazo ari guhura ntiyatagaza mu rugo abagabo bahari azashaka undi aracyari muto. Hanyuma yaka wowe ibyingo kugiye gusaza utarongoye ko byakunaniye ibyingo bifitemo ikihe gitekerezo? umugore ndamufite kandi nanagushimira wanabimfashijemo twadufaranga wateranyije nitwo naguze ibikoresho byo mu nzu nabitanga yaratuma. Urakoze cyane yaka. Kugira umugore rwose niwe wabimfashijemo rwose. Urakoze cyane. Nta gitekerezo muri kumpa kuri iyi nkuru munyihanganire gato. Nta gitekerezo umuntu nkushobora kumpa igitekerezo kuri ibi bintu wabivuzeho ko ari scam. No muntu bita ntuza no muntu bita jihad. Abantu 1200 mu nkurikiye reka twumve niba jihad aboneka ngira ikintu mubaza. Aya yutinga mike. Umuntu wakoze kuri Galaxy nazamuke. Hari umuntu wakoze kuri Galaxy kanze murebe mubwira ashyire muri request azamuke. Ndi mu rusaku. Jihad wo gapfuye ntabwo uri mu rusaku ngo nagutashaka kunyitaba. Umuntu wakoze kuri Galaxy bamwita Steel Perfume uzamuka abantu bagufollowing. Steel Perfume ngiye guhamagara murabyumva. Noneho hari iyi nkuru mugiye gutungurwa nayo. Ibi ngiye muri kureba hano kuri uyu mugabo. Hey. Amakuru ndayafite. Amakuru ya Idris ndayafite. Ntabwo wasenya urugo uvuga ko umugabo kuba afite ikintu kinini. Opionika waje. Opionika wamaze kuza. Oya reka mbonye uyu nguyu Claude ndamubona. Reka mwumve. Yakana gasuko bashyigikiye ko uri mwana ngo ataha akahukana. Mutapinge screen mwumve. Opionika azamuka niba urukunyumva. Bro abantu 180 bari gusaba kuzamuka kuri pana ariko ndumiwe Godfather. Ndabashyiremo gashyirwa inyongero mwe ntago bazamura. Ndeberanya munsi muretse gato. Bwana Claude waramutse. Isohoka gato nk'amasegonda 2. Birihutirwa. Birihutirwa kurobe ishano ryacitse umurizo wabimenye. Nabimenye kandi ikiganiro nyire ku Ikaza TV. Uravuga ku byerekeranye nande? Na Vestine. Urakoze cyane nk'umukozi w'Imana reka tubyigize mu mwuka wera kurana umukozi w'Imana. Nanze guhamagara abanyamakuru badafite aho bahuriye n'umwuka wera. Ibi bintu binsobanurira mu magambo magufi. Claude ibi ngibi byaba bisobanuye iki? Ibi bintu warabivuze bakwita umusasi? Narabivuze kuko narabirebaga naravuze urugo nta ruhari rwasenyutse abantu baravuga ngo ntabwo ari byo ariko kandi umutima wanjye
ucitse ururondogoro ndumva umutima wenda guturika kuko Murindahabire naha turibaza Murindahabire kugeza ubu muri Canada abyifashe mate kuko tugiye kubona ndi kumwe na Nepo w'Urugendo TV n'ubu turi kumwe ku rukiko rw'ibanze rwa Nyamata twari twaje mu rubanza rw'umusitari Silas Nzabahaye wafunguwe ejo bundi ari mu rubanza rwa divorce n'umugore we tugiye kubona tubona kuri Instagram ya Vestina Nepo niwe wabimbwiye w'Urugendo TV kuki bibona duhise dukora ikiganiro ariko kandi ntabwo birababaje cyane birababaje ibi ni ugukoze soni umupasitoro wo mu itoro rya Eglise des Amis Kicukiro wabashingiye ikindi cya kabiri ni ugukoze soni ababyeyi societe nyarwanda itoro rya ADEPR by'umwihariko umunsi Vestina asohoka mu itoro rya ADEPR ntagaragarize itoro rya ADEPR uko twavuganye n'umuvugizi w'itoro rya ADEPR Pastor Ndayizeza yaravuga ati ntabwo nigeze mbona Vestina n'umugabo we nta nubwo bageze ku biro by'ururembo rwa Ruhengeri ntabwo bigeze batubwira iby'ubukwe bwabo ngo tubyange rero birita bivuze ngo Murindahabire ni ikibazo gikomeye cyane kuri Murindahabire hejuru y'aya magambo uyu mwana w'umukobwa yatangaje kandi n'ubyibuka Godfather bakoze ikiganiro kwa Irene Vestina na Dorcas Murindahabire bari kumwe Vestina abwira Dorcas ngo wibeshye ugashaka ukiri muto ngo nagukubita harakandi kandi ukiyongereho koro yaravuze ngo urumva yaravuze ngo uruza umugabo uruza umuntu utarangiza ni ikibazo gikomeye cyane ariko Godfather waguhane Paul Urugendo TV ari we uze mbere yuko ugenda ikintu ndi kubaza muri Bibiliya cyangwa mu ijambo ry'Imana biremeye ko umwana w'umukobwa bakomeza kumuturubika adashobora kwihanganira umugabo bitewe n'ikintu kinini kuko niba umwana avuga ngo uruza umuntu utarangiza wagira ngo umwana yishwe n'ura mugabo barabanyamakuru bafite ibintu binini ni ikibazo gikomeye cyane biramutse ari uko bimeze ni ikibazo gikomeye cyane kuko buriya icyambere ubutunzi hari abantu benshi bakurikira ubutunzi bashaka bakurikira ubutunzi ariko batazi n'ikindi batari bwarebesha amaso yagombaga kubabona Vestina rero mu yandi magambo yavuzwe ko umugabo we Idirisa ari umutunzi ari umuntu uyoboye imishinga mu bihugu bitandukanye ari umunyamafaranga ariko se twibaza niki noneho gitumye ashobora kuba yadivorce muri aka kanya agatangaza ngo niyongera gushaka umugabo wa kabiri ntazahubuka nk'uko yahubutse kwa iminsi 136 niyo bamaranye yonyine ni ikibazo gikomeye cyane n'amasaha 12 n'iminota 41 n'amasegonda 12 ubuse urabaramo n'iminsi amezi angahe bamaze muri Canada hari ubu nta mezi abiri bari bwamare muri Canada oya ubushyamo nayo kwidekarara kuko amakuru ufite ngo barigiye kwidekarara Vestina ikibazo gikomeye cyane so ahangaha rero ubuhanuzi nk'umukozi w'Imana mpanze utanga ubutumwa hanyuma umpereza uwo mugabo niba hari nayo mvugane nawe Nepo Godfather ngwino urabona icyo navuga cyo nuko Satani ni umwanzi w'ibyiza ntawakifuza isenyuka ry'urugo rwa Vestina na Idirisa ariko kandi umuntu ashobora kuvuga ngo n'ababyeyi be bashobora kuba barabigizemo uruhare ntabwo tubirashinzwe ariko kandi iyo ugiye kureba uko iyo urebye umwana usoza ishuri rya segonderi ahita yinjira mu rushako hari indera atari bwahabwe za nyirasenge inama za kibyeyi yarangiza agahita yirukira mu rushako ngo n'ubutunzi ngo babonye umugabo w'umukire ngo azabafasha ngo agiye kubafasha kuri byinshi cyabafasha ibi ibyo nabyo ubwabyo biri mu byatumye Vestina ahubuka mu rushako rwiwe biramutse ariko kandi ntabwo twavuga ngo biramutse twavuga ngo ntabwo ari ukuri Vestina yabitangarije yagaragaje ko yahubutse mu rushako ko nashaka umugabo wa kabiri atazongera guhubuka nk'uko yahuze bivuze ngo rero we yidekaraye rwasenyutse ahubwo yahisa abisiba rero abahungu bamaze yahise twamaze kwitereka twamaze kubibona twabikuyeho reka ngo Nepo Urugendo TV muvugane urakoze cyane kujya mu rubanza Nepo salama nyuma y'uko urebye urugo rwa Murindahabire na Idirisa rusenyutse wumva ugize ubwoba Murindahabire ahubwo Vestina na Idirisa ngiyewe nari nzi ko Irene na Idirisa baratandukanye
Irene Karatare babana se Irene ni wabanye na Idrissa. None se Idrissa yakoranye ubukwe na Vestina cyangwa yakoranye ubukwe na management ya Irene? Njye nabonye ariko asezerana n'uwitwa Vestina. Oya yasezeranye na management yasezeranye na team yasezeranye na Irene. Komeza wabyakiye uti. Hari biguzi bumvikanye batagota ifata. Reka dukore kazi cyo. Warumbajije? Ibi bintu wowe wabyakiye ute? Ibi bintu wabyakiye ute byagutunguye wabanaga bizaba? Urumva mbere na mbere ni nakababaro cyane cyane ku muhanzi dukunda. Burya ubona umuhanzi aririmba indirimbo zomora imitima y'abandi. Mu gihe wavuga ko afite agahinda ndetse amaranye igihe kinini, ni ikibazo gikomeye cyane. Bya bindi bavuga ngo nuko mu buzima bwa social media ariko atari bwo buzima tubayeho mu buzima busanzwe. Yego. Niba umuntu avuga ko atazongera kugira amahitamo yo guhitamo umugabo uyu munsi yahisemo, ariko ntabwo mentioninga niba ari umugabo we. No uretse gato ahangaha nituza kuvuga ntabwo ari amahitamo y'umwana, ntabwo ugeze agira amahitamo. Operation tumukweye yakozwe na Irene ikimara gutegurwa, bafashe umwana bamuhereza bamwohereza muri misiyo. No kuvuga ngo Vestine kujya mu rugo rwa Idrissa ni nk'ingabo z'u Rwanda kohereza abasirikari Darifuru, yagiye muri mission. Komeza. Urumva Vestine mu by'ukuri niba avuga ko uyu munsi ari kunyura muri bad situation, bivuze ko bishobora kuba bijya gusa n'ibyo abantu bagiye basesengura mu kiganiro yakoze ubwo yafaga ku kibuga cy'indege ni Kanombe kiza muri Canada, mu byitandukanye muri Canada. Afite ibitaramo aho mu kiganiro yakoranye muri Ndabi ndetse na Dorcas bari mu ndege. Hari aho Vestine aryamaga hasi, hari aho Vestine ataka kuvuga ko afite inzara. Benshi bagiye babikomanta ibyo bintu, avuga ati ni gute umuhanzi yavuye kuririmba kan Kigali akahita afata imodoka imujyana ku kibuga cy'indege Kanombe, akahita afata none n'indege imukura ku kibuga cy'indege imujyana muri Canada. Nka management ye noneho kubera iki abaye aje kubivuga kuri kamera kashonje, management ntabwo bamubaza ese ntawe ubishinzwe, ese nta muntu umuvugana mu gihe amaze gutandukana n'umugabo. Byose nibyo ahubwo twakwiriye kwibaza se niba umubyeyi, kuko buriya ni umubyeyi, kuko ushobora kuba ataraba umubyeyi kano kanya ariko yitegura kuba we. Ariko niba agera mu ndege akavuga ati mfite inzara imeze nabi mperuka kurya ejo, bivuze ko mu by'ukuri hari abantu management ye itagireba kuri side y'ura mukobwa. Urakoze cyane. Ibi ngibi byo wende by'inzara umuntu wese arasonza, hari igihe yababuze n'umwanya wo kurya, atabuze ibyo kurya ko yabuze umwanya wo kurya. Byo birashoboka. Atabibonye. Yavuze ko atabibonye? Ntabwo yavuze ko yabuze umwanya. So anyway, ibi ngibi rero ikintu kiriho ni status yakoze saa 3 zuzuye, kuko nyuma y'iminota 16 bwari saa 3:16, ariko yaje kuyisiba. Bigaragara ko nyine wenda ashobora kuba yaganijwe cyangwa se yabikoze atabiganiriyeho n'abandi. Ariko buri ikintu cyane mbere gikomeye abantu bakwiriye kuganiraho cyane, bakwiriye kwibaza kuri iyi statement yakoze. Ahantu asoza avuga ngo sinzongera kwizera umugabo na rimwe mu gihe ntaramenya umuryango we, ntaramumenya, kubera ko uyu munsi ibyo biri kunshyira mu bibazo byose ndimo kunyuramo, yaba ari mu buzima bwanjye ndetse n'amahitamo ndi gukora uyu munsi. So bivuze ko we yamaze gufata umwanzuro tuvugana, ntabwo azasubirana n'umugabo we muri iriya mvugo. Umugabo avuga n'umugabo yanditse utanditse izina rye. Ariko yivugaga we yavuga ko hari umugabo yahisemo. Kajaje akabwira ati nahisemo yes. Urakoze cyane, ndagushimiye my brother. Asante kabisa, nihutaga kubera ko ndi ukurikirana urubanza rwa Silas Mbona wa undi byase ni ku murongo n'umugore we rwa Gatanya. Turi buza no kumenya Silas ko urukiko rwamufunze rugaragaza ko yasambanyije umwana w'umukobwa, ndetse bagaragaza ko na forensic yagaragaje ko ari wamusambanyije ng'ijana ku ijana. Turibuze kwibaza ati se yaje kurangira bisubiye, byose turibuze kumenyera muri bino rubanza. Urakoze cyane, ndagushimiye. Asante sana. Ibyo rubanza mpuriye he nabyo? Kimanza n'imanza turi kwa n'ukuri ntuza. Opionika urahari ngo uzamuke. Umva ikintu gitangaje ngo uyu mugabo ngo araturubika, ngo ntarangiza urugendo rugo yari yatangiye. Mutapingi sibyo byiza Godfather. Oya ntabwo ari byo byiza, uriya mwana nibwo ararikura. Man, uyu ni umwana muto bro. Mwana uyu ni umwana muto wari ukirangiza segonderi. Urimo kunyumva?
ariko Kaboko yaramufashe amushyira mu business zo kugira ngo bibura mugabo. Kuko nyumva uyu mwana nta bintu byingo bamwohereje muri operation tumukwe. Ariko utari kumva. Ntabwo kubyumva. Hano hari tumurye tumukwebe none se gafa no dusubiye kwiyo post ya postinze aho munsi yavuze ngo ntabwo nzongera gushaka umugabo ntabanje kumenya iwabo iyakomoka bivuze ko hari ibindi bintu ibugiye umuntu avuze ngo uyu mugabo ikintu bagiye gukora bagiye guhita bamushinga njyanyabingi bavuze ko asenga imana z'abakondikundi kugira ngo abakristo bataza kuva kuri uyu mwana ariko guza abaskama nuko ngo ikintu bagiye gukora kandi muraza kubireba bagiye kuvuga ko uyu mugabo afite ibizimu byensi kuko biri mwino message yanditswe urukumva aba bagomba kubara audience aba bantu baririmba gospel urimo kunyumva uyu ntiyazongera kujya kumanika amaboko hari ngo arerembuza aririmbira abantu ngo yobe byabindiririmba nta muntu wazongera kubyemera kandi yarariye umugabo akakwepa baraskamiza uyu mugabo baragiye bakabikora so nukuvuga ngo bagomba gukora hangana iki uyu mugabo bagiye kumukubita hibirozi bamukubite hibishitani bavuge ko asenga imana zikuzimu avuga ati nta gitangaje muri West Africa nabyo byaba ubwo mutangiye kubimushinja nyirubwite ikintu gitangaje muri West Africa bro bare bumve mu nkandeho gahunda ni undi muntu mpamagara ninde hano ninde wundi muntu mpamagara mwihanga n'abajama baraje hamagara Jihad aramwe bari mu rusaku Jihad ashobora kuba ari igoma aramwe bari mu rusaku ariko se ni gute nk'ibyo bintu babwiye n'icyo muri Amerika urumva so mwihangane gatwerero kamamagarira umuntu Dekate ntabwo ari kwita abanyamunsi ase ndibaka Dekate ariho Dekate yaheze imihanda nta nubwo aherutse gupostinga reka numve Yongwe ntabwo tuziranye yo Samyutinga nkibona mugabo yamutangiye guca imanza ngiye kuvugana mu ibanga none se ntabwo biba byoroshye kabisa n'agahinda gakomeye kubona umwana ungana gutya burya urugo ni experience ikomeye ntabwo yakagombye kuba yarashatse ku myaka yari afite kabisa akayi gahinda yaje arabikwemera ko yatandukanye n'umugabo we neza ubwo yabyanditseho icyo utabona ni iki ni iki kwemeza ko ariwe yabyanditse urakoze cyane Kenzo ushobora gusanga noneho ari scam nk'izindi zose ngaho rero icecekere nta kintu na kimwe gikwemeza ko ari Vestine yanditse iyo fadare ibintu byo kumyutinga agiye kumubwira ibyo bavuga araza nshishuri iyi English murabona ari ya Vestine umwana ari hakiva muri high school usibye nayo ingoyisha n'igihe umuntu ashobora kumuhakinga akabyandika yarangiza kugira ngo tubyemere ko ari we agahita abisiba no kiretse niba barabanje kubyandika mu Kinyarwanda babitwara muri Google Translate irabitranslate amabaza gushira kugira amakuru yandi ari kongeraho ndi guva umusatsi umvuye ku mutwe mu izina rya Yesu gatonda nibiki kagira ngura mugabo ntinye kubivuga ngura mugabo ngo yagendanaga ngo Jesus Christ no ngo yagiraga gute yagira ku gataro se Yesu oya mana we ndapfuye gafare kasuka kawaii no gutuma duseka no mana we mwegeraga icyuma ngo kibamo ndapfuye Jesus yagira icumba Yesu uramukobwa nagenda nanjye namushyigikiye abazimu bakimutapingi Yesu Kristo kombe mbega abantu babona ibintu watubwira Yesu barabinyeretse ndabifite hano mureke ndapfuye abazimu bashye
baba we kumbe twari turi kujyaje umwana nyamara nibyo nakubwiye Golfa byose bikubiye mwino urabona aka gaparti ko hasi byose niho bikubiye uretse gato Jesus mutapingemo ndapfuye ngiye kubimanika hano ngiye mutapinge bimanike mutapinge ndabishiraho mutapinga afite utunono twinshi ndapfuye muntapingire Jesus guys mutapinge mbishireho mutapinge screen mbishireho hi hello how are you mwese mutapinge rimwe mbishireho mutapinge screen mbishireho let's go chat Dolan just stay here guys mutapinge screen kugira ngo mbashe Jesus mbege ifoto mbonye bazimu bashye buri muntu wese narambika